benshi bashinga ingo impamvu zitakomera nuko hari umuntu wavuze ngo kwa kuntu barahira ngo yes I do, ngo hari abavuga yes I do when they mean it, ngo ariko hari abandi bavuga yes I do when they mean that they gonna try. Hari abandi bavuga ngo yes I do even when they don't know what it means, batazi n'ibyo ari byo kavuga ngo yes I do gusa. Nk'uruhinja iminja nyinshi zavuga ngo yes I do, wena wanamubeshya kizato ngo yes I do, ariko nagabaza icyari cyo. Ariko umuntu mukuru, if you say that you will do it, will you cherish your wife, will you love your wife, you will fight for your wife, you will protect your wife, you will provide everything for your wife, for your family, you're gonna give your energy to support your home. Yes, if you say yes I will do it, yes I do it, it means it should be coming from the bottom of your heart, not from only here to the lips. No, you should say it when you think twice from the heart. Let's take a breath again, and then think about your home. Let's bless our homes, let's bless our families. Abanzi niyo babaho bakabanga bakabateranya bakabagira gute, ariko ntimuzagira ibitero namwe ngo mwitere, mukundane. Burya nta muntu unezezwa nko kubona barabyaye abana bakabara ari babiri, abana bamara kuba bakuru bakajya mu maso ya se na nyina, baranezerwa cyane. Muraho, hey people, Mataru TV people, this is your man, umuntu wanyu witwa MC Nkusi. Mumeze mute aho muri hose, inyasto hariya abajama right there. Nizere ko mwese muhagaze bwuma, bagara bwuma kigabo gushikama. Nizere ko rwose nta kibakanga, nta kibahangara, kuko rwose nicyo bita guhagarara ukomeye. Dushikame rero, twaje Mataru TV show, twari tumaze igihe rwose twabateye irungu. We really apologize, ariko still we are still the same people. Nta mpinduka, nta kibazo kirimo, tumeze neza, rwose turakomeye. Hari abaruri yavuga iki ngo ntande ko byo ko bavuga, ariko still twebwe we are energized, we are very strong, turakomeye, kandi twizere ko namwe mumeze neza. Rero uyu munsi tugarukanye iki se ko abantu bari kwibaza ngo abantu bagarukanye iki. Reka tuze rero maze hanyuma tugire dute, batari magezo ngo tuhatwike, ariko noneho mujye mwibuka abandi bafashe kuzimya, kuko nanone ibintu guhora bishya nabyo sibyo. Harya gushya ntago ari byiza, bishira gushya bishyamirana, gushya bishikira izindi nzego, oya. Rero reka tubabwire ngo twari tubakumbuye, kandi mu by'ukuri byose burya bihira abihangana. Rero kuri uyu munsi tubazaniye iki? Tugiye kuvuga ku bijyanye n'ingo z'abantu bakiri batoya, ingo zigishingwa. Ese urugo bavuga ko rugishingwa ryari? Utiri ryari? Urugo bavuga ko rugishingwa iyo rurimo umugeni, abageni babiri buriya. Nubwo abagabo badakunda kwitwa abageni, kuko ibyo byo guteteshwa ntabwo tubikunda cyane. Abagabo baravuga ngo ni umukwe, ariko ni umukwe w'abandi, ariko mu rugo rwe aba ari umugabo. Rero bavuga ko urugo ari rushya rugishingwa iyo rurimo umugeni, rurimo umugabo nawe uri kwitoza kuba umugabo. Uretse ko kuba umugabo bidasaba ngo washatse, ariko ubundi ubwo waba ushaka, ahubwo waramaze kumenya cyo kuba umugabo icyo ari cyo, cyuzitwararikamo. Ariko no kuba utarashatse ntabwo bivuze ko utari umugabo. Abapadiri si abagabo se? Abagabo cyane, ahubwo b'inkorokoro. Ariko abamasera ntabwo ari abagore, oya pe. Abamasera si abagore, ariko abapadiri ni abagabo. Rero nk'icyo cyose
rero nkaba mbabwira nti bantu bacu, urugo rwitwa Rugishingwa burya n'urugo rw'abantu bamaze kubyara rimwe kabiri, aba ari urugo rukiyubaka, rwishakisha, rukireba ko rwakomera. Rero iyo abantu bamaze kubyara gatatu kane, aba ari intarumikwa mu rushako, abo baba ari intarumikwa. Bene abo abandi bagishaka kurwubaka banabagisha n'inama, right? Rero iyo wageze mu myaka yo kwitwa umujyenama, iyo wageze mu cyiciro abantu bita ngo nkore bandebereho, iyo wageze mu cyiciro cyitwa inararibonye, kuko hari ibyo warabonye muri icyo gihe, wari muri ibyo bintu abandi batarabijyamo, ko ntabwo uba uri impumyi, right? So bivuze ko hari urundi rwego uvuga uti ubwo abantu baza kungisha inama, ese hari ngombye kwirinda iki cyazatuma umuntu atazongera kunyizera, wenda naba ngikoze kikaba cyankuraho cya cyizere cyose, ntazagira umuntu ongera kunyizera ngo ngishe inama, kandi noneho muri ibi bihe ndi umujyanama. Rero nibyo tugiye kurebera hamwe. Urugo rero rukishakisha cyangwa urugo rwiyubatse, hari icyo turi buvugeho, ingingo zishobora kuba zakomeza urwo rugo, turajya tuzirebera hamwe naho byanditse, namwe muzadufasha mutubwire n'ibindi ku makomenti n'ibindi bitandukanye. Ariko hari gishegesha, mu kinyarwanda baca umugani ngo arimo gishegesha ntavura. Arimo gishegesha ntavura bishatse kuvuga ngo arimo ikibazo ntavura. Ayo urumva ni amata, ni amata, amavure, amirire, umurazo, ariko ngo arimo kivurira ntagira, arimo gishegesha ntavura. Rero ingo tugiye kureba, ese mbere yuko umuntu ashinga urugo agomba kuba yarabanje gutekereza ku bintu bingahe by'ingenzi bigomba kumufasha kurushinga rukazakomera, right? Mbere yuko ushinga urugo, banza wemere ko ushaka gutekereza cyane, umenye ko nujya gushinga urugo warushinze ugomba guhindura imikorere y'ibintu wakoraga byose igihe wari wenyine. Wenda tuvuga uri umugabo nkanjye, uzanye umugore w'abandi, uzanye umukobwa, wari umukobwa w'abandi bantu bagira asabana n'iwabo, iwabo bahora bamubwira ati mwana uratashye, wiriwe se? Iyo wiriwe byabaye amahoro, uvuye mu kazi. Hanyuma nawe uri iwanyu wibera n'abajama, urabyutse abajama baragukeneye, burije abajama baragukeneye, hanyuma ugataha iwanyu igihe ushakiye. Urumva nyine iyo umuntu akiri muto, ntapfa kuba uri mukuru ufite imyaka 20 n'ingahe, ntabwo ababyeyi bakugumisha igitsure ngo uki watashe saa sita, uba uri umugabo reka ubuze ibyo urimo. Ariko rero amasaha ya saa sita na saa saba wamenyereye, numara gushaka umukobwa w'abandi, please, abageni kuko baba bavuye iwabo ari bashyashya, baramenyereye kubana n'abandi, ababyeyi n'abavandimwe. Yageze mu rugo rwawe nyine asanze wowe ukageza saa saba none saa 8, agira ubwoba, ntabwo yaramenyereye kwibana, ntabwo baramenyereye kwibana. Kuba wenyine abagiye kubyigira iwawe, turi kujyana. Ariyo mpamvu aza avuga ati nzabana n'umugabo wanjye akaramata. Ntabwo harimo bya bintu kuvuga ngo ujye umusiga akaramata, oya, kuba uri kumusiga. Noneho ubwo niba mushinze urugo, icyo cyari icyambere ugomba kwirinda, gucenjinga iyo company, gucenjinga imikorere, guseringa another different time, kuko timing yawe ya mbere igiye guhinduka, agiye kuza indi new timing. Icyakane, gucenjinga the range of people that you use to chill with. Abantu mwachiringaga, you have to change little bit. Now, I don't mean to change it completely, but you have to change it a little bit, because bazagomba ari inshuti yawe still, inshuti yawe still bajya gusura mu rugo, abatarashaka, ariko ugiye kwiga ubuzima bwo kubana n'abandi bashatse nkawe. Yes, ugiye uvuga ati
ese dukeneye gusura other families, natwe batumenye ko twinjiye mu cyiciro. They need to come to visit us too. Abandi bashatse no bakeneye kuza kudusura. Ababyeyi bacu bazajya baza kudusura. None nudatayiminga neza uwo mwanya wose uzajya ubura, ababyeyi bazagukenera ntibakubone. Impande zombi, abandi bagabo bari gushaka kuwerikaminga nanone mu cyiciro cy'abagabo bagushakiye bakubure. So ukeneye guhindura ikintu cya range of friendship cyangwa se company you used to chill with. Noneho ikindi, ukeneye guhindura imyambarire, ukeneye guhindura the look you're looking. Ukeneye guhindura looking. Niba urumenyere kwiyambara ibidashire, niba urumenyere kwiyambara ibikabutura bidafashe, niba urumenyere kwiyambara ibisandari, noneho umugore agiye kuzajya guhitiramo, sheri, honey, this is what I think is gonna look good on you, right? I think this one is gonna look good on you. So no, just no. Today, don't use the short. Yeah. Just make sure you use a pant or trousers. Don't use a t-shirt. No, today. No. You want to look flexible, but don't use a t-shirt. No. Let's use a shirt today. It's gonna be a good complete. It's gonna be look nice. The shirt and the shoes. You see, ibyo byose umugore aba yumva yakugayidinga, kuko abagore bakunda ko umugabo wabo agaragara neza mu bandi bana. There you go. Kaguyeho kabisa, nkiguyeho igitekerezo gikakaye. Buri mugore wese yifuza ko umugabo we agaragara neza mu bandi bana. Deuxièmement, for the secondary, buri mugore wese yifuza ko umugabo we agira igitinyiro cyangwa ijambo mu bandi bantu. Troisièmement, cya gatatu, buri mugore wese yifuza ko umugabo yaba role model, abandi bantu bamurebereho, bajya bavuga ati let's our couple be like, this is really a couple, it's an amazing couple, everybody can wish to be like that couple. Rero bantu mugiye kubaka ingo mukiri bashasha, hari ibintu byinshi umuntu aba akeneye guhindura. Hari umusaza twahuriye in the state of Michigan, I was there this weekend, arangije arambwira, I guess no muntu kiri muto na umusaza, I don't remember well, ariko yarambwira ati buri muntu wese ugiye kubaka urugo aba yifuza ko urugo rwe rwazaba rwiza. Hallelujah. Urugo rwe rwazaba rwiza. Ati burose shaka zivuga ngo ndamwibutsa inshuti yanjye, uwabimbwiye ni Diodoni mu Rwanda, shaka inshuti yanjye atuye Michigan. Yarambwiye ati nkusi inshuti yanjye, ati buri muntu wese ugiye gushinga urugo aba afite intego ko azagira urugo rwiza. Atari ko ikibabaje ntago biguma mu bwonko, ati yamaze kurushinga, ati nanone niwe ubona izindi mpamvu zo kugira gute zo kurujegajeza akaba yanarusenya. Atariko umuntu agumanye cya gitekerezo cyo kuvuga ngo ndifuza kuzagira urugo rwiza, yanarubona akafata noneho ntabwo bikiri icyifuzo, noneho ndashaka kugira urugo rwiza, noneho fayinga akazarimba ati mfite urugo rwiza. Kuko cya kintu umuntu akibagirwa, ati umuntu wese ashaka avuga ngo nzagira urugo rwiza, atari kibabaje kurusha ibindi, ati nyuma yaho niwe ushaka izindi ngingo nziza zimufasha kurwisenyera. Come on guys. Reka duhita tunyarukira kuri icyo kintu cyo gusenya. Abantu muye kuzashaka ingo nshyashya, reka mbabwire. Yes, I know you have challenges. Muravuga ngo ngomba numva mfite ubwoba wowe ushaka gushinga urugo, ngo kuko mwigo nyinshi zari ngo zirajigajiga, ngo abantu birirwa baryana, ngo bagiye ngo baratandukana, ngo niwareba ngo abageni baratandukanye, ngo rwose ngo abantu bagasubira mu busiri batekanira bari bashatse, ngo iyo nkuru ugasanga nivuga ku muntu ngo ibindi bizima byose yakoraga mbere barabyibagiwe. Reka nkubwire, ibyo ntibikagutera ubwoba, ahubwo what you need to do, fata umwanya kujya usengera urugo rwawe, wireba iby'abandi. Urwo ni urugo rw'abandi, ntabwo uzi ibyo uko byagenze, ntabwo uzi niba baranabisengeye, wenda bapfuye gufata. Noneho rero icyo ukora ni iki:
from today start to pray for your partner. Sengera partner wawe kugira ngo uzagire amazing partner, maze muzagire amazing home, muzagire a blessed home. Come on, man. Hanyuma nimumara kugira a blessed home, you will be surrounded by blessed people, then everything about you, even your future, will be a blessed future. See? Noneho witinya abantu uko uratinya ingo z'abandi, urugo rwawe ntabwo ruri general, it is specific, it's gonna be a unique. Ntabwo urugo rwawe ruzamera nk'urwa runaka. No, don't think like that. No, don't think like that. Uko ibiteye ubwoba byahozeho ari kuvuga ngo n'abandi bafashe iyo myanzuro n'abapapa nabo baratubyaye. Ushobora gusanga nabo basogokuru baragenda baragirana ikibazo na banyogokuru. Oh yes. Ariko ntabwo bibujije ba papa gusazana n'abafasha babo na ba mama. Right? Rero ikiba kibabaje nuko challenges zitagomba kuba destructive, ahubwo challenges zigombye kuba constructive. Ama challenge ntagiye atabayeho, ariko make sure you use them properly. Kuko challenges nuzikoresha neza zizakuzanira umusaruro, ariko nuzikoresha nabi zizarushaho kuba more challenges, zizarushaho kuzana ibibazo. So urugo rwawe reka nkwereke ari cyo bita kwigira ku kindi kintu. Niba ubona ibintu ahantu bijegajiga, take a lesson from that. Don't fear, don't be scary. Situation is there for a good reason, so be the good reason to learn, be a good student. Uvuguti that one is happening because of this. If I can imagine, then for me I will have to avoid all those. Icyo gihe rero uzabaye umugabo uzi kwigira muri situation, muri circumstance. Noneho ikintu cyabayeho kikwigishe, noneho numara kwiga ukaba umunyeshuri mwiza, noneho bya bindi wo ntago bizakugeraho. Right? Burya nubwo ubona abantu baseka abantu ngo banyuze mu bibazo, cyangwa abandi bagaseka abandi ngo byacitse bigize gutya, ariko bo ikiba kibabaje ni kimwe, babigiraho. Burya nta kintu kibaho kidasigwa kitaba umwarimu. Wa muntu unyuze mu bibazo byinshi ukanibya muvunnye akabisohokamo finally, abandi bantu babigiraho uko bicaye. Tuvuga nka urugo rwajegajese, izindi nyuma rukiyubaka, izindi yo zigiye gusa nk'izigajega, baravuga bati no, reka twicare tuganire please. Urashaka kugira ngo tumere nko kwa runaka, urashaka kugira ngo natwe ibyacu bijye hanze, please reka tugire ubwenge, tubyigeho mu bwenge, nyabuna kwihindura indirimbo. Maze n'abandi ubwo niba abari mu kibazo ntibabereye isomo, ntibabereye abarimu, ntibabigiyeho. Yes, rero icyakabaye cyiza, hari umusore wambwiye ijambo ndamukunda, ntago ndibuvuga amazina yiwe ko ntago nzi niba akunda wenda ko amazina yiwe yajya kuri social media, ariko vraiment is a smart man. He's a smart man. I love his brain. He got a very smart brain. Yaravuze ati yewe ati mu buzima bwanjye nkora ku buryo nirinda kuba urugero rw'ikintu kibi ku bandi bantu. Man, come on, man. Think about this, man. Think twice. If you don't have a poison in your mind, just think twice. Think about this. Nushaka kubyandika ahantu. Nkora ibishoboka byose ku buryo ntazaba isomo, cyangwa abantu batazaba banyigiraho cyangwa bamfataho urugero rw'ikintu kibi bagombye kwirinda, kubera ko babonye ngewe nakinyuzemo kikanzambya, maze bakaba bati urugero nka runaka yageze kure kubera icyo kintu ngomba kukirinda. So guys,
uyu musore yambwiye rino jambo men Imana imuha umugisha cyane, naryigiyeho byinshi cyane, kandi nta muntu uba utiga, buri wese ariga. N'undi nawe yashobora kuba nawe yarabyigiye ku kindi kintu, ashobora kuba ari inama n'undi muntu yamuhaye, ariko vraiment nta muntu utajya isomo ryiza mu buzima. Rero reka tujye twiga, tugire ubwenge, dukomere, kuko ingo nshyashya, njye naganire n'abasore nk'abangahe bambwira ko bafite ubwoba bwo kuzashinga ingo. Barambwira kuko turabona abagore barakaniye, bateye ubwoba. Hari n'umusore, hari n'umuntu wambwiye ni family member, my own family member, arambwira ati abagore cyane cyane bari mu bihugu by'amahanga b'abanyafurika bo basigaye batinya kubwira abagabo babo ngo mureke natwe twidagadure, kera mwari mwaraduhagitse, mwari mwaratwifatiye, right? Ariko before you say that, kera, remember I was not there. Even you ntabwo wari uhari. Don't take your mom history and put it into your heart, because you are not your mom. You are a different perspective. Urundi muntu utandukanye. You are another human being. Don't put yourself in your mom's place. Rero ibyo niba byarabaye, yes, it was not good, but aho technology igeze yerekeza n'abantu, nyabuna don't abantu ntibakomeze kwiyangiza mu bwenge bagana habi. Rero kugira ngo twanzure, reka tubabwire, nyabuna nujya gushinga urugo, mu migani handitsemo ijambo, ntago nzi igice neza, ariko haranditse ngo urugo rwubakwa n'ubwenge. Ntabwo urugo rwubakwa n'amafaranga, ntabwo urugo rwubakwa n'amamodoka, ntabwo urugo rwubakwa n'ibiryo, ntabwo urugo rwubakwa na keya, kwirirwa ufashe ku kaboko mama, oya ntugafate hariya ngo bidahita, ibyo ntacyo bimaze. Ahubwo urugo rwubakwa n'ubwenge. Ni ukuvuga ngo please, mbere y'uko ushinga urugo, banza wiga ubundi bwenge bwo kugira ngo urugo rwawe ruzabe rwiza. Kandi irindi banga ngiye kubaha ku bantu bashinga ingo nshyashya, uzareme the culture of happiness in your new home. Kuko kenshi burya mu Kinyarwanda ngo umwana apfa mu iterura, ingo nyinshi zipfa zigishakwa. Nigeze kubona ka video k'umugeni acyambaye urushungi arimo kurwana n'umugabo we, bakubita n'iki, ariko mbona ko ari nka comedy, ariko babikinnye bagambiriye nko kugena ari nko mu comedian, wagira ngo wenda yerekane wenda ko wenda umuco wa kera wo gukirana, k'umugeni yagomba kubanza akamenya ko umugabo afite imbaraga zihagije kugira zitwa umugabo. Ariko I guess harimo n'irindi somo, kugira ngo bahite barwana kuri uwo munsi, bivuze ngo mu bukwe hari ibyo atari bumvikanyeho. Ubukwe bukirangira habamo umujinya. Reka nkubwire, ubaka ikintu twakwita, hera ku itafari ryitwa umunezero, guhera ku munsi wa mbere ugishinga urugo, umunezero mu rugo. Akantu kose kagiye kabamo amashimwe. Thank you honey for cooking. Thank you honey for the food, it was delicious. Thank you honey for the drink. Thank you honey for the washing the clothes. Thank you honey for taking care of the family. Thank you honey for whatever. Ibintu byose. Thank you honey for remember to go to the store. If I didn't have a chance, you took a chance to go there. Thank you so much. Ibyo bibeho. Hari ikintu nshaka kubabwira, amakouple menshi, hari umugabo nabonye, sorry kuba mvuga ngo ni ibintu byagize, ariko abantu benshi bashinga ingo, impamvu zitakomera nuko hari umuntu wavuze ngo kwa kuntu barahira ngo yes I do, ngo hari abavuga yes I do when they mean it, ngo ariko hari abandi bavuga yes I do when they mean that they gonna try. Hari abandi bavuga ngo yes I do even when they don't know what it means, batazi n'ibyo ari byo, kavuga ngo yes I do gusa. Nk'uruhinja, impinja nyinshi zavuga ngo yes I do, wena wanamubeshya ngo yes I do,
ariko ntabwo abazi icyo ari cyo. Ariko umuntu mukuru, if you say that you will do it, will you cherish your wife, will you love your wife, you will fight for your wife, you will protect your wife, you will provide everything for your wife, for your family, you're gonna give your energy to support your home. Yes. If you say, yes, I will do it, once I do it, it means it should be coming from the bottom of your heart, not from only here to the lips. No. You should say it when you think twice from the heart. Let's take a breath again, and then think about your home. Let's bless our homes. Let's bless our families. Abanzi niyo babaho bakabanga bakabateranya bakabagira gute, ariko ntimuzagire ibitero namwe ngo mwitere. Mukundane. Burya nta muntu unezezwa nko kubona barabyaye abana bakabara ari babiri, abana bamara kuba bakuru bakajya mu maso ya se na nyina, baranezerwa cyane. Amen. Come on, man. Let's somebody say, God